Umwumve ko njye mbere yuko nanahura n'umugabo wanjye niwe muntu wo muri Amerika wa mbere nari menye, nta wundi muntu nari nzi, ntabwo ubuzima bwabo nari mbuzi, nta nubwo nari mbusobanukiwe. Ariko twebwe tukaba tuexpectinga ko kwaka amadolari ijana umuntu wo muri Amerika, tukumva ko atari ikibazo, nta nubwo dusaba, tubifata nk'itegeko. Kuba tuziranye waragiye muri Amerika, nta kindi ugomba kumpa amafaranga. Bari abana baba muri Amerika cyangwa iriya famiye cyangwa rwa rubyiruko rugenzi rwacu, niba afite murumuna we ujya ku ishuri ni we bireba, itike ni we bireba, niba yiga muri enteri n'undi ni we bireba. Ugasanga uwo mwana nyirasenge aramuhamagaye ngo mubyara wa, niba ari mubyara wawe bamwirukanye ku ishuri, ari we muntu wenyine. None ukagenda ugasanga uwo muntu yabaye nk'igiti gifite amashami, buri muntu wese acaho asoroma izo mbuto z'amafaranga. None ugasanga wa mwana uretse ikintu bita kwishyura inzu, ugize hari n'abahaba badafite n'izo modoka, ariko twe ntitwabimenye. Ugasanga umwana yabaye nk'igiti abantu basoroma. None ugasanga umwana afite famiye imumereye uko, nawe nshuti yawe umuri hejuru, wampayaya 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 wampayaya. None ugasanga wa muntu aragomba ibintu abantu kuruta ibyo wowe wigomba. Umwana akagenda afite target yo guhindura ubuzima bwa se na nyina, wowe ukamuhamagara umwaka amafaranga. Urugero nko ku mukobwa ukamuhamagara umwaka amafaranga yo gusuka, ukamubwira ngo mpa amafaranga yo kujya kunywa bye. Ese uretse kubeshya, uretse kwikunda nk'abantu tukikunda, urwo ni urukundo twagahaye abandi bantu. Ibaze kwita umuntu inshuti mbi, inshuti ya feke nyine, kuko ataguhaye amafaranga, kuko ataguhaye amafaranga yo gusuka. Kandi ugasanga umurenganyirije amafaranga yo gusuka, ntiyakubwiye ngo utere ku musatsi. Hi everyone, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Nanjye meze neza. Nanjye numva nta kamorali ariko biraza kuza. Anyway, nizere ko mumeze neza. Nanjye meze neza pe, meze neza. Nkikora introduction mese nibuka umuntu wanditse muri comment section ngo njye Jesus, ngo njye mbanza ngo mbasenge. Muri nzajya ntangira nyine ikiganiro ngo njye mbanza masenge, ahubwo njye ndi declare, sinzi gusenga cyane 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 cyane, nyine nzi gusenga bya bindi wiherera n'Imana, ukayibwira ayo marangamutima yawe, ukayibwira uko wiyumva, ibintu nk'ibyo. Ariko umuntu ni se buraya abura gusenga akabura no kubabwira amagambo meza, akambaturira amagambo meza. Imana, first of all, nizere ko Imana ikibarinze, mumeze neza, n'umuntu urwaye wese yihangane, urwaje utameze neza, ufite ibibazo cyangwa utabifite. Isi ni uko imera, uyu munsi ni gutya, ejo ni gutya, ariko nk'abantu urakomeza ugapushinga, ubuzima bukagenda. Gusa ndagira ngo basabire umugisha, muri rusange Imana ijye bampera umugisha. Muri abana beza, murankunda, muri famiye yanjye. Ubundi ngira famiye eshatu nemera, ngira iyo mvukamo, nkagira iyo nshakamo, nkagira n'iyanjye yanjye inturukaho, umwana n'umugabo, nkagira n'indi noneho y'ingirakamaro nanone. Famiye yanjye ni mwebwe. Sinzi akantu kanjye mejuru. Famiye yanjye ni mwebwe, ndabakunda, muntera imbaraga, kandi izi mbaraga muntera nanjye mba numva nazibatera. Niyo mpamvu akenshi hari igihe numva neza nabuze ikintu nza kubabwira, nkarara nta prodinze, kubera mba numva nshaka kuza kubabwira ibintu uko biri kose, mu bantu ijana bashobora kubireba, abantu 20 bikabigirira akamaro. Ariko ndabakunda, mbifuriza ibyiza, mba mbifuriza guhaha mukaronka, mba mbifuriza kubyara udafite batarabyara, Imana ikabaha abana, mba mbifuriza iterambere njye ryo nifuza, kuri njye ryo mba numva nifuza, ni naryo nifuriza umuntu nkunda, ni naryo nifuza umuntu uwo ari we wese yakagize. Njye nifuza ko umuntu wese yatera imbere mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nifuza ko Imana umugisha impa yagiha n'abandi.
Nje nkeka ko akenshi nje mbona ubuzima bwanje bworoshye nyine si kuvuga mu buryo bworoshye bundi si ndi umukire nta kintu ngira nirata ariko kubera ukuntu nje mfite umutima woroshye wakira umuntu singira umushiha singirira ishyari mbisubiremo singirira ishyari umuntu wari wowe nta narimwe Hanarimwe ndibona nagiriye umuntu ishyari ngura yambaye wende urukweto rwiza nkumva binteye ishyari no ubwo nshobora kugira rya ishyari ryo gusavinga ngunange urwo rukweto nzarubona ishyari ryiza rero niba ushaka kugira ikintu niba wifuza ko hari ikintu Imana ikugezaho cyiza ari mu mutima wawe gwa mutima wawe bibabazwa n'iterambere runaka yagezeho kuko Imana igihe iri Imana igihe ishaka kubresinga abantu izakugeraho isanga umutima wawe uri bize uri kwanga abandi bantu gusa ugasanga wa mugisha wawe uhawe undi muntu kubera iki kubera utafunguye umutima wawe kubera Imana ibona kuri umuntu udakwiye umugisha kubera ufitiye urwanga abandi ba ariko si byiza nyine si byiza kubangamirwa n'iterambere ryone nta naho Imana yahera iguha umugisha kandi ufite undi muntu kubangami aho gushyira ibibazo byawe mu mutima ngo uganire n'Imana ugashyira ibibazo byawe satana akakwiharira ugashyira ibibazo byawe mu mutima byo kwanga abandi kubera icyuriya kuri icyura mugabo yujuje inzu nanjye nakabanyifite kubera iki murusha imyaka akaba afite inzu nkaba ntayingira nyine ukumva uhangayikishijwe n'iterambere ry'abandi kuruta uko we waba bize no gusenga no gushaka icyo wagera ni byiza kwishimira abandi bantu mujye mugerageze mwishimira abandi bantu niba nk'umushuti zanjye niba Sylvie yagize iterambere nkamwishimira nkamufasha kamufasha kubiserebura nkamuba hafi nyine niba tonateye imbere bikanezeza niba James ateye imbere bikanezeza nyine wowe ukaba bize kandi akenshi ibyo bintu biboneka ku gitsinagore nitwe abantu tujya tugira utuntu two kwiheba nyine ugasanga turi insecure ko runaka yambara uku ko runaka yambara uku nyine ugasanga si byiza njye nka famiye yanjye nk'abantu banjye harimo abandi uta harimo abo nduta harimo abambyaye ariko ikintu nabagiraho inama nabonye kibi kibaho kugira ishyari n'ibibi uhangayikishwa n'iterambere igihe wa muntu ufite ishyari aba ari guserebura iterambere ryiwe ugahangayikishwa n'uko yarigezeho rero Imana ije kuguha umugisha igasangwa ikugezeho guhabwa wa mugisha igasanga umutima wawe umeze uko igasanga nturi umuntu mwize igasanga ubabazwa n'iterambere ry'abandi ibyo bintu n'ibibi kuko nutishimira iterambere ry'uno nawe cyagihe uzarigira nta uzaza kwishimana nawe kuko utari umuntu mwize ariko tugerageze uko dushoboye turi abantu ntago umuntu yabura ibintu bimugonga satana arahari kandi arakora ariko nk'abantu tujye twihangana tumurwanye rero nkomeje kubasabira ibyiza gutera imbere kubona amafaranga kuba muri ubuzima ufite inshuti zigukunda kandi nawe ukunda muri make mbifuriza ibyiza byose umuntu yakifuza kugera sibyo ikintu rero content y'umunsi mumbabarire ibintu ngiye kuvuga ntimunyumve nabi mbanza kwisegura muri umuryango mba nshaka kugira uburyo hagira ahantu mbogamira nkakora aha nkakora nako ikintu ngiye kuvugaho ntago nshaka ngo muze kunyumva nabi cyangwa munyumve nko gushigikira abantu abandi simba shigikira ntago ari byo mba nshaka oh my goodness ntago ari byo mba nshaka kumvikanisha mba ngira ngo nyine tuganire kuko ganiriza nso comment zanyu zose ndazisoma mfata umwanya nkazisoma zimwe ndazisubiza izindi sinzisubiza ariko mba nishimye ku mutima mwumve ko zira comment arizo zingarura kugira ikindi kiganiro nkora nta nubwomba numva mfite ikimwaro guhagarara kwicara ahangaha mvuga ikintu uko nyumva kuko mba nzi ko namwe muri bunsubize uko mubyumva kandi mba nshaka ntimukandike nyine hari ukuntu wandika comment ukahita abona ko atari nk'umuntu wayanditse ukandika ukagira ngo ni nk'irobo yanditse ugahita wandika nk'ijambo ritari ryiza kandi ugasanga njyewe nureba iki bari abantu njyewe basubiza ijambo ribi mpamya ko bataba barebye ikiganiro cyose
kuko urebye ikiganiro cyose ijambo rituma wandika comment mbi ndahamya ko utaryandika kuko urasobanukirwa bihagije ukumva impamvu umuntu yavuze icyo kintu kandi akenshi nta jambo ribiribaho nshobora kuvuga ngamije ngo munyumve nabi cyangwa ngiye ngaragare nabi no ikintu nshaka kuvuga namwe muraza kuvuga ukuntu mubyumva kandi mutekereze kure ikindi kintu wishyire mu mwanya w'uwo muntu so ndashaka kuvuga kuri relationship iri hagati y'abanyarwanda baba mu Rwanda n'abanyarwanda baba hanze y'igihugu cy'u Rwanda especially abantu baba muri Amerika buri muntu wese uko biri kose si mwese ariko buri wese ufite inshuti muri Amerika cyangwa ufite inshuti muri Amerika iki kintu arakize ikintu cy'ambere kintu gitumye iki kiganiro ngikora nijoro hari umwana w'umushuti wanjye twari kumwe haga n'inshuti yanjye bya danje ariko n'inshuti yanjye nyine ntago ari close friend twari kumwe umuntu wo muri Amerika umushuti wo muri Amerika aramuhamagara aramwitaba ariko wumvaga uwo mwana wo muri Amerika ashaka kuvugisha waha mu Rwanda ariko ukuntu byarangiye amuvugishe nk'iminota ibiri aramwanga ngo ari bize araza kumuhamagara okay ndamwihorera ariko amagambo yarengejeho nyuma yambwira nicyo cyatumye nza kugira ikintu nshaka kuvuga so ikintu cya mbere mu Rwanda abantu baba mu Rwanda dufata abantu baba muri Amerika nkaho amafaranga ari ibintu byoroshye kuri bo mumbabare ntimunyumve nabi dufata ko nyine banza muri Amerika bamwe batekereza ko hari nk'ibiti by'amafaranga abantu bagenda bagahagararaho bagatotora amafaranga ngira ngo bamwe niko dutekereza ko abara abantu babona amafaranga ariko mwumve ko ngiye mbere yuko nanahura n'umugabo wanjye niwe muntu wo muri Amerika wa mbere nari imenye nta wundi muntu nari nzi nta buzima bwabo nari mbuzi nta nubwo nari mbusobanukiwe ariko ukuntu dukekaho bari abana amafaranga adasanzwe uko yes ndabyemera barayaturusha ariko kugira ngo babone amafaranga batanga icya kabiri cy'imbaraga zabo cyangwa no batanga imbaraga zabo zose zibaho kugira ngo babone ari amafaranga ariko twebwe tukaba twexpectinga ko kwaka amadolari 100 umuntu wo muri Amerika tukumva ko atari ikibazo twe amafaranga 100,000 by'amanyarwanda hano kubya ku muntu by'ubuntu utazamusubiza ntawe wabona kereka undi muhuriye mu bindi bintu cyangwa famiye yawe nta muntu mu Rwanda wabona uguha amafaranga 100,000 ntawubaho ariko twe tukexpectinga ko hari inshuti iri muri Amerika izaduha amafaranga nta nubwo dusaba tubifata nk'itegeko kuba tuziranye waragiye muri Amerika nta kindi ugomba kumpa amafaranga bari abana baba muri Amerika cyangwa iriya famiye cyangwa ari urubyiruko rugenzi rwacu cyangwa bafata nk'inshuti nk'abantu bagomba kudukemurira ibibazo kuko tubigezemo nta nubwo kenshi usanga sanga umuntu mwatsa amafaranga ugasanga nta nigiye muheruka kuvugana cyangwa ugasanga ajya muri Amerika ugatangira kumwaka amafaranga yagira uko kunagiye muri Amerika ugatangira kumwaka amafaranga tubafata nabi cyambere ntitubaha urukundo ruhagije ntago tubereka ko ntago tubaha ubushuti bwiza cyagiye guhaya amafaranga arakubona ariko iyo amaze cyagiye uyakeneye arakubona ariko iyo amaze kuyagu kongera kumuhamagara ni ibibazo urabanza ugende usinga ayo mafaranga uzongera kugaruka umuhe wa mwanya ari ukuzi ko nanone ukeneye amafaranga ku bindi bintu rero abantu twirengagize umuntu mwarakuranye mumaranye imyaka 24 ku mwaka wa 2025 Imana imuteye agateka agiye muri Amerika. Muri Amerika si uko ari igihugu cya paradizo. Gusa opportunity baturushaho babona akazi ko gukora bitandukanye na hano. Kandi ho ntiwahabutana ko
ariko hano ukicara udakora ukexpectinga ko ari abantu bari muri Amerika bazagutunga. Uramwana ugiye muri Amerika, hari igihe usanga umuntu ugiye muri Amerika mu buzima muri famiye y'iwabo guturuka ku gisekuru n'igisekuruza na nyirakuru na nyina n'abavandimwe be haba ku ruhande rwe n'urwa papa we ariwe muntu wa mbere ugiyeyo. Ikintu nshaka ngo wumve rero, iyo ari uwo muntu wa mbere ugiye usanga za famiye zose zimuzi ariwe ziteze amaboko, za nshuti zose ariwe ziteze amaboko, abavandimwe be bo mu nzu ariwe bateze amaboko. Urugero, niba uwo mwana yagiye yitwa Claude, Claude azishyura ibiryo bya se na nyina aho baba, abavandimwe mu rugo nyina bahahire, niba bagize Imana wenda ntibakodeshe cyangwa niba bakodesha inzu niwe uzayishyura niwe ireba, niba afite murumuna we ujya ku ishuri niwe bireba, itike niwe bireba, niba yiga muri interinundi niwe bireba. Ugasanga uwo mwana nyirasenge aramuhamagaye ngo mubyara wa, niba ari mubyara wawe bamwirukanye ku ishuri ari we muntu wenyine. None ukagenda ugasanga uwo muntu yabaye nk'igiti gifite amashami, buri muntu wese acaho asoroma izo mbuto z'amafaranga. None ugasanga wa mwana uretse ikintu bita kwishyura inzu, hari n'abahaba badafite n'izo modoka, ariko twe ntitwabimenye. Ugasanga umwana yabaye nk'igiti abantu basoroma, no ugasanga umwana afite famiye imumereye uko, nawe nshuti yawe umuri hejuru, wampayaya. None ugasanga wa muntu aragomba ibintu abantu kuruta ibyo wowe uyigomba. None ibyo bintu wowe ahantu tutabera abana beza, nta nubwo ushobora kumubaza ngo niba hari uburyo, ahubwo twe dusaba Imana ngaho se Mani wampaye, se wampaye 50 Mani ko ari ahantu nshaka kwigira, wampaye 30 Mani, wampaye iryo dolari 100 se Mani ko mfite agabari, wampaye gift se ko mfite bad. Ibintu nk'ibyo duhora muri wampaye, kugira ngo uhamagare umuntu. Ndatekereza ko ari abashuti bake bashobora guhamagara umuntu uba muri Amerika akamubaza ngo ese byagenze gute, wagiyeyo ese, nicyo mnabwiye ngo tubahereza urukundo ruke, wagiyeyo byagenze gute, wasanze hameze gute, ese basi waba wararemye inshuti nshyashya, ese ubona ubuzima nyine wumve ko uwo muntu akwitayeho mu bundi buryo. No, ese Mani byagenze gute, se aho ngaho se ubona ahantu urya show, yo Mani mu Rwanda ni show urabizi, n'ubu naraye muri show. Wumve ntiwanamubaje, ugasanga nta kintu cyerekeye ubuzima bwe bwite umubajije, nta nubwo witaye kumenya ati se ukora amasaha angahe, nkora 8 cyangwa nkora 12, none se uraruhuka bihagije? Nyine umwereke kumwitayo, ahubwo twebwe duhora muri wampaye. Noneho kandi ugasanga wa muntu uri muri wampaye nawe nta kintu yiha. Hari n'igihe usanga bari abantu bagomba famiye cyangwa inshuti zabo ibintu birenze ibyo bo bihereza. Cya mbere bakora amasaha menshi, ikindi abafite famiye zo kuvugisha, ugasanga umuntu araruhuka igihe gito. None n'icyo gihe aguhamagaye, niba nta mafaranga ari buguhe uwo munsi, nta magambo menshi. Cyangwa ugasanga uwo mwana yagiye muri Amerika nk'inzu y'iwabo yenda nko kugwa, ugasanga agiye afite tageti yo kugera akavuga ati Mana ningera hariya nzinjira kampani cyangwa nzakora iki n'iki kugira ngo mama areke kuvirwa, kugira ngo papa na mama baba hantu heza. Umwana akagenda afite target yo guhindura ubuzima bwa se na nyina, wowe ukamuhamagara umwaka amafaranga. Urugero nko ku mukobwa, ukamuhamagara umwaka amafaranga yo gusuka, ukamubwira ngo mama amafaranga yo kujya kunywa bye. Ese uretse kubeshya, uretse kwikunda nk'abantu tukikunda, urwo ni urukundo twagahaye abandi bantu. Kandi ugasanga ibintu mwatse nko ku kwezi, we kuri we ku ruhande rwe ntagarabye spendingaho. None ikintu kibaho iyo ubwo bushobozi batabubonye, iyo ageze hakavuga ikintu nemera bari abana bakora,
barakora pe barakora pe noneho nje hari nagiriwe amahirwe yo kubimenya barakora ku rwego ntashobora no gutinyuka kubwira umuntu nje cyane ko cyane kandi wose tuzanya hita avuga ngo ngo nindeze ngo Johnny se yabuze iki nicyo kintu bo bahita nta nubwo nanabitekereza ntarwo nanabitekereza kwaka umuntu amafaranga kuko nje turavugana cyane ugasanga umuntu yagiyeyo akeneye guhindura ubuzima bw'iwabo akeneye kuvuga ati basi mama reke kuvirwa akeneye kuvuga ngo mama voma kure reka mushirire robine mu rugo akeneye kuvuga ati data nta kote mana nyagasani uyu muntu urumva ugasanga nyine ni umwana wabayeho ubuzima bukakaye ukeneye abantu ukeneye guhindura iwabo nyina kumva nta bindi bintu byo ku ruhande ashaka gukora ariko twebwe iyo badadukoreye ibintu twifuza tubita fake friend ibaze kwita umuntu inshuti mbi inshuti ya fake nyine kuko ataguhaye amafaranga yo gusuka kandi ugasanga umurenganyirije amafaranga yo gusuka ntiyakubwiye ngo utere ku musatsi kandi koranaho akaba ari bwo umwanga umuvuga nabi kandi noneho niyanga no kubikora nta nubwo umubaza ngo nyine byagenze gute ko wahindutse kutakibona umwanya ese ko nagusabye amafaranga nyine ngagusobanurire wenda kubwira ati mfite ibibazo kuko niba n'inshuti yawe azakubwira akubwiye ngo mfite ibibazo kwa mamanye mfite ibibazo kwa muyomba wanjye kwa nko wanjye mfite ibibazo kwa grandma wanjye nyine akubwire ariko nta ese muretse kubeshya wowe ni gute umuntu yakubwira ngo mani haraga pari twateguye mpa amadolari 50 nje kwitwikira iyo vugishwe niba nawe ayo mafaranga wakumva rwose ari nicyo wayamwima wayamuha uba wumva ntacyo bigutwaye nta bindi bibazo ufite ayo n'amafaranga yo guhereza umuntu igihe nawe wahembwe umeze neza wishyuye bills zawe iwanyu hameze neza ukaba uyafite bitewe n'uko muvugana bitewe na gahunda mubana ariko muri rusange uretse na bari abana baba hanze cyangwa famiye yawe iba hanze ntabwo twari dukwiye ku blaming umuntu ngo nuko ataduhaye amafaranga ni ikintu cyiza kandi amafaranga ni ikintu kiri gutandukanya abantu ni ikintu kiri kugaragaza umuntu uko ari ni ikintu wima umuntu ugahita ubona cukara umuntu ukamwima amafaranga 500,000 ejo ntazongeye kuguhamagara kandi muretse kubeshya utekereje neza yabona uwo mugabo aramudekaraye cyangwa uwo mugore aramudekaraye baragiye wowe ngo koro ntimuveho nimbwa nguriya ngo niki niyo magambo turi guhamagara inshuti zawe mwa nshuti zanjye mwe famiye yanjye buri muntu wese uri burebe iki kiganiro mureke dukundane tudashize ibindi bintu imbere tudashize amafaranga imbere tudashize nyine ikintu icyo ari cyo cyose dukundane niba ariyo nshuti yawe yagiye hariya uyihereze urukundo mbere njye ni ukuri ku Imana nemera ko nta feva wangiriye nanjye ntayo nkugomba niba utarashize itafari mu buzima bwanjye nanjye nyine ntaryo ngomba ku buzima bwawe kuko ubu ni ubuzima buri wese agenda agira iki nta muntu wigira pe ibyo ndabyemera 100% ntimunyumve nabi ndabinginze ariko niba ntacyo wamariye umuntu wikwihata mu nshingano ze wikwihata mu buzima bwe wikwaka umuntu amafaranga kuko ntayakugomba ego musaba umubwira ati mfite ikibazo ibyo birumvikana ikibazo umuntu yagikemu ariko wimugira igiti cyo gusoromaho amafaranga uriya muntu afite famiye ze afite barumuna be afite ibintu byinshi ngayibaze umuntu famiye ziba zimushingiye ugasanga niwe wa mbere ku isi ukoreye miliyoni y'inyarwanda urugero niba yinjiza n'icyo gihumbi ugasanga icyo gihumbi nta uretse fakture ze nawe zimugomba iyo modoka haba icyarya ugasanga nta kindi kintu asagura ugasanga umwana amaze hari imyaka 5 uramushinza ko amaze imyaka 5 nta gicera aragu kandi ugasanga akorera famiye ye n'abarumuna be kuri ndiyo myaka 5 irangiye ajya muri kampani akagaruka yahembwa kohereza ugasanga yohereza nk'2,000 by'idolari mu Rwanda agasagura 1,000 ari we nyiri amafaranga
cyangwa yabakorera yose ari kugasanga akorera umuryango. Ugasanga umwana amaze imyaka 6 ataraza muri Afrika kuko ushobora no gusanga na saving y'itana mutegera kubera ibibazo by'abantu bo ku ruhande. Niba umwana ameze uko, niba umwana w'umukobwa abaho muri ubwo buzima, none ukagira akagira imana akisohokera nk'ahantu kuri iyo nzu nziza agapostinga ifoto iyo, uhita ubona ko ubuzima bwe bworoshye. Mw'abantu mwe, mw'inshuti zanjye mwe, turi mu isi ikaka yari kifite amafoto yishimye. Turi mu isi igaragaza ko abantu bishimye, amafoto yabo arishimye, ariko imitima yabo irababaye, ntago bameze neza muri rusange. Buri muntu wese tuba turi n'ugusava vi umuntu aho kugerageza kuyibuza. Iyo ugize imana noneho ukaba wabasha guseka, ukaba wagira iyo nshuti imwe, noneho uwo mwana ushobora kumara imyaka 7 cyangwa 5 akorera famiye ye, akorera famiye ye, ugasanga nta kindi wese nuko yanze kuza gusura famiye ye, ushobora no gusanga ntayo afite amutegera kuko nyine yabaye nk'igiti buri wese afite hishami, buri wese asoroma hunda agasoroma hunda agasoroma hunda agasoroma hunda agasoroma hunda agasoroma. Kandi n'ukuri suko, kandi ugasanga icyo nza abantu bose du spending amafaranga si nta mwanya wabo baduhereza. None ugasanga uwo mwana umwe ubaye muri Amerika, urugero nk'ubu nge sinakubeshya, nk'ubu nge mba mbayeho nk'ubuzima buruta bw'umugabo wanjye abayemo, kuko nge hano ndi kumwe n'abantu ndacyari muri famiye yanjye. Uwo mwanya ntawabona, we ntiyabona umwanya uvuga ngo ngiye aha kuwa gatanu ngarutse ku cyumweru agende gute se kandi nkeneye kurya, n'uwo mwana se muziranye agende gute kandi akeneye mama wiwe ngo arye, agende hehe ajye kwishima? We uri ku mwaka 50 yo kujya kwishima, we ashaka kuba amaze imyaka 2 nta pari arajyamo, nta kirora arajyamo, ubuzima ari ukujya ku kazi agaruka aryama agaruka aryama. Noneho hari n'usanga ari ku rwego rwukatabona n'umwanyuza ngo ajye mu gikoni yitekere, ugasanga abana bahariya benshi ntibashyira akaraso ku mubiri, ugasanga umwana kandi wowe uri hano bari umuntu nawe barabyibushye barashize, ariko we kuko yabaye nk'igiti basoroma nta kintu ageraho, ntago umubiri we uhinduka, araho ngaho gusa. Kandi tubakunze turetse kubafata nk'imashini, tubagumize tubafate nk'abavandimwe. Nakwima amafaranga uyu munsi, uzi ko ushobora kumwaka amadolari 50 nta n'amadolari 10 afite ako kanya, nta na 20 afite, ariko kwa kuntu tuba tutari inshuti nziza ntabwo ari bumubwire ngo abyumve, ntabwo ari bumubwire ngo abyumve. Ako ni gute wowe umuntu yakwaka amadolari 50 amadolari 50 ukayamwaka na mama wayakeneye, ubusa ari we wayahandi? Ese wowe wakujyanayo, wowe ugize iyo opportunity ukajyayo, uzemera kuba igiti nyine bagusoromeho? Buriye niwumva ikintu kikuba, jyewe umwana nijoro namubwiye na mwese ibyo bintu uvuga ari wowe wabikora, ngo ngengezeyo ngo abashuti banjye bose babaho neza, ndabona buri ikintu utarageramo ubu gifite igisubizo. Ariko noneho hari n'igihe ushobora no kubimubwira akabura n'icyo kukubwira, hari n'abenshi basigaye babahamagara ntibabitare, ukumva kumwa noneho dugira ukuntu dufata amafaranga tukayita makeye, kandi ugasanga ayo makeye ayo wita makeye nayo ntayafite. Nirwo gye urukundo ruke muri aba bantu ndaruzi, ngira abashuti bahariye hakurya nkagira n'abahano kandi bagiye baziranye. Rero impamvu mbivuzeho sinari nkeneye kuvuga nabi cyangwa kubavugira cyangwa kugira bamwe, kuko nanjye ndabafite, nshobora no kubaho mfite ibyo 10,000 cyangwa mfite 5,000, ariko sinatinyuka n'aka na gato kubwira umuntu ngo nta madolari 20 ambwiye ngo ntayo, uko nanabikoza ambwiye ngo ntayo. Ni ukuri ko Imana icyo kiganiro twakirenga tugakomeza, kandi tugakomeza buri mana yanjye
ntago ari byiza gukunda umuntu ngo nukubera igihugu arimo. Igihugu ntaho gihurira n'ubumuntu bw'umuntu. None se wundi niba kwimya ayo mafaranga, iyo uwo mwana atajya hanze wari kuyakande. Aho hantu washakaga kujya wari kuhajya ari uko bigenze gute. Ibyo bisuko niba uriya mwana amaze y'umwaka umwe nyuma ibyo wakuye wabisukishijwe nani. Ikintu nshaka kubabwira, wijya mu buzima bw'umuntu ngo ufate mu mwanya kandi ntawe. Ntawe. Niba warawumuhaye niba we yarafite umwanya mu buzima bwawe, ubwo nawe ufite umwanya mu buzima bwe. Niba nta feva wagiriye umuntu, natakugirira feva ntukamuvuge nabi, kuko ntayakugomba nyine. Ntayakugomba. Niba itanashobotse, byihorere. Byihorere wibwira umuntu ngo wakwimye iki, yego yarakikwimye. Kimwe nuko yavuga ati se ubundi uyu muntu ndamuha amafaranga ye bitewe nuko akuzi. Uyu munsi ngo uhaye amafaranga, ejo uragarutse, kuko iyo tubonye uyaduha niwe duhora tuyasaba. Uravuga ngo runaka aba afite ubushobozi akaba ari uhora uyasaba. Ariko ni ukuri nshuti zanjye, twige gukundana, twige kwishimira inshuti zacu, kwishimira iterambere ry'inshuti zacu. Twige no kumenya umuntu utugomba ikintu n'utatugomba ikintu. Twige gusobanukirwa aho duhagaze. Twige gutandukanya inshuti. Twige gutandukanya inshuti n'umuntu mwamenyanye. Kandi ikindi nanone ku rundi ruhande, hari abantu bajya kuba hanze akagenda yarijeje inshuti y'ibitangaza, ibitangaza, nzagukura muri ubwo buzima, nzakwimura ngushire muri ghetto, nzagukorera iki, nzagukorera iki, yagera ntibavugane. Ni ukuri n'abantu abari bo bose, cyangwa kakubwira ngo nzahembwa ku wa gatanu, nzaguha amafaranga. Abantu twige gukunda abantu tutagendeye ku mafaranga. Kandi namwe mwige gusezeranya abantu ibintu mushoboye. Ni byiza ukisha no kwimusezeranya igihe cyagera ntubishobore, nk'abantu bibaho. Ariko ni byiza kuvugana, kandi si na byiza ku blaming umuntu ngo ntiyaguhaye amafaranga. Ntiyayaguhaye kuko atayabonye, ntiyanayaguhaye yumva bitari ngombwa. Avuga aya mafaranga arandushya, ntabwo nafata amafaranga nkorera iminsi ibiri ngo nyahereze umuntu ngo agiye gutwanga agiye mu birori, kandi njyewe ikindi maze imyaka ibiri. Twifata aba diaspora nk'abanyamafaranga, bakomeze batubere inshuti, bera abantu dutinda story nyine mu rucanyeho kumenya. Kandi nje ntabwo nzi kudaza ubuzima narayemo ngo njye ngire ngombe. Umpamagare njye naraye mu kazi nibwo ngeze mu rugo, ntuzi niba narahembe, ntuzi niba narakoze ryari, ntuzi niba narinjije amafaranga, ntuzi niba mama wanjye arwaye cyangwa ameze gutegwa amafaranga. Okay. Ku rundi ruhande abantu babana bafite n'uko baba bitekereza, ntimunyumve nabi. Rero icyo nari nabitewe n'uko kuntu uwo mushuti wanjye yitwaye ninjoro. Yo, harakandi kantu kaba cyaye umwe mu batipe yarahari itavuga. Numva ngo reka duhamagare Mani ngo runaka ngo yagiye hanze ngo abafite amafaranga ngo Mani ngo atugurire. Yo, nyine usanga ari abatekerezwa ku condition munarimo ubuzi ahanageze nyine. Ugasanga se abantu dufata nk'inshuti turi kubafata nk'ama machine. So nizere ko umwanya uvise neza kandi umva nkanje biremwa unabivuze abantu ijana babireba 20 bigira ikintu bimara. Buriya sorry ikintu cyose wakora kikagira umuntu gifasha ni ikintu cy'ingenzi. Ikintu cy'ingenzi niyo cyahindura umuntu umwe imitekerereze. Njye umugisha wanjye mba mufite kandi mba numva binkoreye cyane. Nizere ko ntawe ndakaje so.
mugire ibihe byiza, ndabakunda, Imana ibarinde, muhahe muronke, mujye mukunda gusenga, Imana niyo byose, kandi niba ntakumeze, ejo Imana izagira uko kugenza, tuzahure twese dushime. Imana ibahe umugisha. Ciao.